Demokarasi nyademokarasi, demokarasi koko. Nk'umuruda mukuru, perezida nyaperezida, nahagurutse mpagurukiye kwiyamamariza umwanya, intebe isumba izindi zose mu gihugu. Birumvikana, umwanya w'umukuru w'igihugu cya Repubulika y'u Rwanda. Niyo mpamvu mwese mwese mukora iyo bwabaga kugira ngo dukore umuti. Ijambo ni iryawe, urabivuga iki gitekerezo cyawe, icyifuzo cyawe, ikibazo cyawe, igisubizo, icyo washaka cyose, tanga icyo. Urugamba iyo rukomeye ruba rugiye kurangira. Yego. Nimuhataho, nimuhataho, natwe ntabwo twicaye. Yego. Turimo turapushinga, turimo turapushinga. Sawa. Aho nimukomere, nimukomere kandi tuzatsinda. Yego, murakoze. Yego, muvandimwe, ijambo ni iryanyu. Yego, nawe tanga igitekerezo cyawe. Ariko si ubwoba bundi, wowe turashima kuko uri international, waramenyekanye musaza. Yego. Kandi ni ukuri, Imana iguha umugisha n'amahirwe. Yego. Intsinzi yawe turayifite, turanayishimira. Sawa. Abandi ntibigeze batsinda n'umunsi wa rimwe. Yego, muntu wanjye, komeza, komeza utange igitekerezo cyawe, yego. Ariko kubera yuko iyo umujura yibye adafite umukurikirana, ibyo yibye abibika nk'ibye kandi akabigendaho nk'ibye, akabirya nk'ibye, ariko tukabyemera dutyo. Ariko ndakubwira, nakurikiranye amateka yawe yose kuva mbere y'uko ujya gufungwa, nimba ari ugufungwa, kujugunywa aho za Ndera, kugira gute, strategy zose zagiye ziba narazikurikiye zose. Ariko nubwo bakujyanye nta cyahindutse. Uko wari umeze ni kwa kundi. Kiri tukuri inyuma, twikubye gatatu, kane, gatanu, twarikubye cyane. Ahubwo benshi nta nomero yawe bagiraga. Yibahe, zibahe. Yo kuguha imbaraga, kukubwira ko muri kumwe, kuko turi kumwe. Kandi burya nuko nubwo tutari kumwe mu gihugu, turi mu kuzerera muri ano mahanga, turabakurikira kandi dukurikira ibiganiro byanyu. Yego. Ni ukuri, Imana ibaha umugisha. Abaruda n'abarudakazi turi kumwe, tubari inyuma, tuzabagwa inyuma. Kandi ni ukuri, nk'uko ujya uvuga, ni igihe gito byose bikarangira. Kandi Imana iguha umugisha, papa. Murakoze. Ni ukuri, ndabisabye, ndanabigusabiye. Murakoze cyane. Turashaka ko igihugu cyacu gihinduka amahoro, natwe tukagira ijambo. Sawa. Urakoze n'umugisha. Satelite za Ruda. Umuvandimwe, nawe uri Toronto muri Canada, ijambo ni iryanyu. Mukomere bwana Barafinda, nagira ngo nanjye mwumvise akazi kanjye. Dukomerane, dukomerane cyane musaza. Mumeze mute, mumerewe mute aho ngaho muri Toronto, Canada? Mukomere bwana Barafinda. Dukomerane cyane twese hamwe. Nagira ngo nanjye mwumvise akazi kanjye. Birumvikana, birumvikana. Kora mu nganzo ahubwo numve. Rwose mukomere. Dukomerane. Mukomere ku rugamba. Guharanira ukuri. Nibyo. Turabashyigikiye. Sawa. Mujye mungezaho amakuru. Yego. Hari igihe mba ndakurikira uko ibintu byifashe. Ukuri kuzatsinda. Yego. Kugatsinda, ariko kugatsinda. Mugire umunsi mwiza kandi musuhuze umuryango. Sawa, ubusabe bwanyu bufite ishingiro, tuzajya tubikora byose. Amakuru azajya abagereraho ku gihe kuri azanywe na satelite za Ruda. Birumvikana, ntimukagire impungenge. N'iki wabwira ba mukeba bacu we Topisita aho Washington DC? Kazamba muzamarana tu. Ubu ngubu barimo barabwira abantu b'impunzi bari Kampala mu mijyi ngo basubire mu makambi. Kubera inzara iri mu nkambi iteye ubwoba. Impunzi rero ziri kwikanyirayo mu mijyi iyo za Kampala, za Mbarara, za Rukungiri n'ahandi hose hatandukanye. Impunzi z'Abanyarwanda. Uganda yamaze kubabwira ngo musubire mu makambi yanyu. Za Nyakivara. Yabahinzemo. Hariho kubashobora bakabacyura mu Rwanda, icyo ni icya mbere. N'ahandi hose. Muri Kongo mu gihugu, ikintu cya kabiri. Turi none se hatakenera kurwamera ese ibyo uvuga turabeshya ugira ngo naho ngaho hari abateranyije Abanyarwanda, bamwe bati ni Abahutu, abandi ati ni Abatutsi, abandi ati ni Abatwa, none Abo babateranya uzo kubavuga ni bande bateranya Abanyarwanda mu by'ukuri, bo mu majyaruguru, abo mu majyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, no mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali, no mu bihugu by'abaturanyi, ibyo hafi n'ibya kure? Ninde uteranya Abanyarwanda koko? Bakame ari kubyinira ku rukomo, atabyinira ku rukoma se yarababonye nyine, yarabarungurutse. Bakame Kagame na Nyiramonga bombi ko ari babiri babyinire ku rukoma, ariko nabo nya itonde, nabwo bimeze gutyo, nabo nkeka batajya ngo basinzire. Ntabwo baryama, ntibasinzira nabo, ni hahandi hawe twamara twarabavumbuye, twamaze kumenya abo ari bo. Rero ni hahandi habo, bazabyishura, muzabyishura. Mwarabavumbuye, mwirinze kubavumbukana gusa, ariko mwarabamenye, mwarabatahuye. Sawa, abo ba mukeba banjye bose, n'abandi Banyarwanda bari mu Rwanda, bari mu karere k'ibiyaga bigari, bari muri Afurika no ku isi yose, bose abari mu bibazo bihangane, n'abakibijyamo badafite ubunararibonye bw'ibyo bibazo nabo bihangane, n'ababimazemo imyaka n'utwaka bafite ubunararibonye, kuba mu bibazo no kubyivurugutamo no kubagora no kubahitana no kubakerereza no kubakenesha no kubashonjesha no kubura icyo bambara no kutivuza no kutiga no kutagira akazi ari abashomeri no kubonabona, kubakubita muri gereza, kubahiga, kubamenesha, kubangaza, bakaburirwa n'irengero, bakabakenesha nkana n'ibiciro ibyo byose bikabasiga ibibazo ku isoko. byabo turabizi, mufite ubunararibonye muri izo ngorane zose, n'abakinjiramo b'urubyiruko mwihangane, niko bimeze. Ibyo byose icyaduhagurukiza Abaruda ni ukugira ngo tubikureho, tuzane demokarasi nziza kandi yihuse ize gukemura ibibazo FPR Inkotanyi ba mukeba bacu bateje Abanyarwanda. Urumva bateje ibibazo bikomeye cyane. Abaruda gituma tuhaguruka, tuhagurukana n'iyo nka, tuza kugira ngo tubikemure. Bityo rero ni muri urwo rwego mugomba kumvamo icyanga cya politiki. Uyu ni umusaza w'ukuri. Demokarasi.